Murakaza neza mu rubanza. Zango yateza ariko gotengo teza ngo ariko. Ceceka, turabizi ko ziringana. Iki kiwerewe umuntu abwira ibintu nta kintu na kimwe cyumva. Ceceka, reka urubanza rutangire. Icyaha cya mbere ushinjwa ni ubusambanyi. Niwane warunu. Garagaza disipurine mu rubanza, uri kongera ibyaha. Niwongera gukora ikosa, turakohereza mu muriro utazima. Icyo kiraguhama. Icyaha cya kabiri ushinjwa ni ukuzana sirenge zikabije mu rubyiruko. Sufata. Nacyo kiraguhama. Icyaha cya gatatu ushinjwa ni ukwica umuntu. Aramujwigirije dawe ugira ngo se ngenda kino. N'icyo nacyo kiri kuguhama. Wamwishe ute? Aho uburyo namwishemo bwo namuriye utunwa kugeza apfuye. Ceceka. Icyaha cya nyuma ushinjwa ni ugufata umwana w'umukobwa ku ngufu. Nararebye mbona afite tayi iteye amashyushyu, mba ndavuze ati rero nk'uyu mukobwa ntago yancika, mba ndavutuye da. Ibyaha byose wakoreye mu isi biraguhama. Jya mu muriro utazima. Iwacu Media TV. Karibu mu rubanza. Ibyo ninde ubikubajije? Garagaza ikinyabupfura. Aha turi ni mu ijuru. Ceceka, tangira uvuga amazina yawe. Wibeshya mu rubanza. Witwa Abijuru King Lewis. Zangira kizigenzina. Garagaza ikinyabupfura. Icyaha cya gatatu ushinjwa ni ubusambanyi. Every time iyo ndebye ayo mata shira mbireba nkabunza imitima. Icyo nacyo kiraguhama. Icyaha cya kane ari nacyo cya nyuma ushinjwa ni ugukoresha abana b'abakobwa bambaye ubusa muri videwo zawe. Boss, sorry. Itegure, tugiye kugusubiza ku isi ubanze wikosore.